Grace umeze gute? Noze neza. Rubavu, wamenyere. Namenyere. Ka clima keza, ibintu hebe. Si interview ya mbere yarayivukoze. Abandi si telefone. Ni telefone. Kuki wihishe cyane? Oya ntabwo nihisha ahubwo nuko ndahari reba nawe urambonye nuko mba ndi kwita ku mwana. Eh, buri kwita ku mwana ufite. By the way n'umwana mu. Kuki wese mukoza kubyarira Rubavu? Nahisemo kubyarira Rubavu ni hafi y'ababyeyi, ni hafi y'abantu bankunda, banyitaho buri munsi. Urumva n'ubwa mbere nange kwibaruka nta bintu nari ntago nari ntago nari kubyishoboza ngenyine. Cyane ko nibanaga. Eh, rero ugomba kwegera umubyeyi akubwira ababigenza gutya akagufasha kwa. Umwana ameze neza. Umwana ameze neza. Diamante. Diamante. Arizina amwise ntarasobanukirwa ajya niri. Yitwa Amata Anka Aida Ai. Aida uburyo ryandika. Aida cyangwa Irene? Aida Ai. Bisobanuye? Bivuze ko ari ni impano y'ubuntu bw'Imana yavuye ku rukundo. Amata rero akaba ari Kinyarwanda ya. Okay. Well, kuchariyo mazina wamuhitiyemo. Aida Irene na man abanyarwanda bazasobanukirwa ni bakiya. Kuko wamuhitiyemo izina ri complete. Bantu ko rifite ubusobanuro bwa nyabwo kandi nakunze. Yabijyanye nawe. Mbere yuko umubyara amezi make wari urimo urakora indirimbo, wari urimo urakora everything about music. Wabaye usubitse. Ariko ubu ngubu mfite nihaye iminsi ijana yo kumwitaho cyane, ari we mpugiyeho gusa. Hanyuma nyuma y'iminsi ijana nanjye noneho nkareba ukuntu ngaruka nkakora. Ukagaruka ugakora, uragaruka mu muziki? Cyane, niko kazi kanjye. Ukureba, njye urimo ndakureba wenda abandi ntibari bukubone, urabona ko uri physical fit, ufite akabaraga. Unyuzamo ugakora studio? Oya hari agapiano wenda ndacuranga nkicurangira nkacurangira n'umwana wanjye, ariko studio ya ntabwo ndajyayo, nirirwana n'umwana. Yego, niki cyakubwiyemo kubyara Grace cyangwa mbyara se? Nibise. Ibise? Mbyari dana? Dara nkubise. Nubwo mbere wari ubyaye niyo experience wakuyemo? By the way kugira n'umukobwa utarabyara avuga ati ari umunsi nzabyara tu. Nuko nabonye ko abagore, abadamu, igitsina gore tukomeye, dufite imbaraga, dufite ubushobozi. Ntabwo nari nzi ko ari ibingibi turi abangaba turi bo. Iyo mbyutse nkahindukira nkabona Diamante hariya mpita avuga Mana yanjye umugore ni ikiremwa kirenze. Ikindi harimo kubaha abamama bacu cyane. Yego turabubaha, turabakunda, ariko nibwo umenya neza agaciro k'umumama. Ya ni byiza, ni ibintu nk'ibyo. Ni ibintu byiza cyane. By the way, reka tugaruke gato ya back in the time. Mbere y'uko ubyara iminsi mike cyane, papa we yaravuze ngo ntabwo mugikundana. Ati nawe ntabwo muri gukundana. Yego ntabwo dukundana, ariko nyine dufatanyije urugendo rwo kurera umwana. Aramukunda, amwitaho, nanjye ndamukunda, amwitaho, ariko iby'urukundo hagati yanjye nawe byararangiye. Burundu cyangwa bishobora kuzasubukura? Byararangiye burundu. Mwafashe icyemezo? Ya Imana niyizi byose. Mwarabiganiriye? Ibiki? Ibyo byarangiye muravuga muti byararangiye. Byararangiye, ntabwo ari umwanzi wanjye, ni umushuti wanjye. Yabaye umushuti wanjye. Ibyo gukundana byo ntabwo birimo. Impeta yakwambitse? Ntayo nambaye, nayikuyemo. Kubera icyo yikuyemo Grace? Amahitamo yanjye. Nicyo gihe byo byarangiye wayikuyemo cyangwa wayikuyemo before? Nayikuyemo umva mbabarira, mfata ko byarangiye. Oya mbabarira umbwire, wayikuyemo nyuma y'uko mubyemeranyije cyangwa wayikuyemo before? Bon, hari ibyo tutumvikanyeho byatumye nyine abantu batandukana bibaho. Rero iyo mutandukanye muba mutandukanye, none se nayikomeza kuyambara nk'iki? Ngize ukuri. Akenshi umuntu baravuga ngo twatandukanye ibyo tutumvikanye nyine bikaguma mu kigare. Uyu munsi turi kumwe, is the same generation, ni urubyiruko rw'uyu munsi. Mbabarumbwiye nk'ikintu cyatumye umuntu wambitse undi meta batandukana uyu munsi, kiraba experience ku bana bakiri bato. Shanini ntago buriya story z'abantu bakundana ziba zitandukanye, n'amagwa batandukanye, nubwo twese abantu bose baba bakundana, ariko ikibahuje ntago kiba ari kimwe, n'ikibatandukanye ntago kiba gisa. Urumva rero ngiye kubwira ibyanjye yagendera kuri njyewe, kandi nawe afite amateka ye. So rero nta muntu ugisangiza icyawe kishobora gutuma
icyo kiratuma wa wundi watandukanye na kanaka cyangwa undi ugiye gutandukana na kanaka yumva ko cyangwa gikomeye kuruta iki cyangwa kinoroshye kurusha iki gihangane kubera ko gikomeye kurusha iki oya buri wese ahangane n'ibibazo bye gusa ni ya ni biba biraho ngaho By the way reka dusubira inyuma maze time ngende ashaka gusubira inyuma niyo mpamvu nateze mvi kigani nzaniro bavuguhura nawe amujya kwa najya kukwambika imeta yarabiswa watwise umwana we oya yanyambitse imeta mu kwa cyenda ku mwaka ushize kandi ntekereza ko icyo gihe umwana yaba yaravutse kera ntabwo nari ntwite ntagarutse ntabwo nari ntwite okay mwatandukanye mwamaze gutegura ubukwe bon si ntago umva nta kintu kinini cyaka kubitangaza Amy please ariko ubukwe ari umwana mwana none se oya ntago twe twabipanze tuvuge ngo dushyire amatariki se oya nta kintu mwe mwakemeje icyo mwakoze mwe gano kuvuga reka tubireke aho kugira ngo ubukwe niki tureka tubireke twarabiretse twahisemo kubireka yonyine yego okay njye kuyigura hariya nanjye nyikambike nta kibazo umunsi wayemera icyo tuzanye ya DM twashoye nka tayigurisha I'm joking. Today you're single. Yes? Yeah, I'm single. Anyone can yazakaganya neza? Yeah, ubundi kurera umwana wanjye niyo turi mu rukundo. Ntabwo numva ibintu by'urukundo nahita mbyinjiramo aka kanya. Ntabwo ndi muri mood yabyo. Ubu rukundo mfite ni urwa diamante, niwe rukundo rwanjye rw'ibihe byose, niwe rukundo ruhoraho, niwe rukundo nyarwo rudahinduka. So rero nta nkundo nkeneye kuri ubu nabankubeshye. Wigeze usetting igihe uzavuga uti iki gihe noneho kiriya gihe byambayeho ariko next time. Ntabwo bizongera kumva oya urukundo rushobora no kuzakundana n'undi nawe nitwemeranyweho urukundo niko rumera niruza ruzaze ni karibu ariko ntabwo navuga ngo ntabwo nzongera gukundana nta bikomere mfite by'urukundo nta nubwo kigeze ambabaza cyangwa nkomeretse mvuge ngo nanze urukundo ntabwo ndwanga pe gukunda ni byiza gukundwa ni byiza gukundana bikarushaho rero ntabwo nakubwira ngo mfite ibikomere nta gikomere natewe n'urukundo ntacyo pe nuko nyine nuko hari igihe ibintu bidakunda bidashoboka ukabireka mbona hari ibyo mutumvikanaho cyangwa bitagenda neza ukabireka ariko ntago nta gikomere mfite cy'urukundo ya turavugana zigasura umwana we yaramusuye yego akubwiye let me ask you this one iyo uvuze ngo nta bikomere ufite ntago pike yigeza kubabaza ninde wafashe iya mbere akabwira undi atireka ibintu tubireke oya buriya mu rukundo nta muntu ubwira undi nta nubwo sinzi niba warabonye ko ibintu byahindutse kera iyo wajyaga gutereta nawe ubwawe waragenda ukabwira umuntu ndifuza ko dukundana ariko ubu musigaye mwire tuva mukundana rero munire tuva mwanganye ntago wavuga ngo ninde wateye intambwe bisanga byararangiye nk'uko utazi ukuntu biba byaratangiye nuko byagiye yabyaye cyangwa umukobwa abyaye mu rugo bamushyiraho pressure ninde papa w'umwana ese bukwe buri ryari ntabwo mu rugo bigeze gushyiraho pressure oya njye nta pressure banshyizeho papa w'umwana baramuzi bazi ko mwatandukanye cyangwa tubivuge gahoro batabyumva oya izo ni affaire zanjye nawe ntabwo ababyeyi banjye babyivangamo no ntabwo bajya babyivangamo icyo bazi nuko bazi papa w'umwana ariko ntabwo bazi ko mwatandukanye ningera ko iyo sije nyivuge ko aho ratabyumva mukecuru oya ntabwo ajya yivanga muri affaire zanjye ntabwo abimubwira ntabwo ajya yivanga muri affaire zanjye ariko ashobora gutegereza ubukwe agaheba ariko se ubukwe ni ubukwe igihe buzaba nyine buzaba ese kuki ubukwe ntabwo ari pressure yari yaramaze kukwambika impeta none se impeta ni itari ni invitation yaguhaye arangije murabyaranye ubu cyari gisigaye ni invitation voila bon icyo gihe twanavuga ko ari we hari kuba biterwa buri wese agira formule y'ubuzima hari n'undi uvuga ati hari kubanza invitation hari kubanza ubwo bukwe umwana akaza nyuma ariko njyewe ibintu byose bije ngendera ku ijambo ry'Imana rivuga ko byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza ibingibi byaje nibyo byiza kuri njye niwo mugisha wanjye rero ntago nta bindi kuba gutandukana na pike ntago byagukomerekeje byakubabaje bon sinirarire nkubwire ngo ntago byambabaje ariko nta nubwo ntago byankomerekeje byagiye gahoro ntibituma bitambabaza donke mwagiye mutandukana polepole tubirangira bibaye kuki ari wafashe iya mbere yo kujya kubivuga mu itangazamakuru wari warabyihoreye ni uko ari buriya buri wese agira amahitamo ye njyewe aho kuvuga ibintu bitari ngombwa ndaceceka
Bon we ni barabihisemo kureba bihisemo ni wowe nanjye ni ngiye wahisemo guceceka ushobora no kwibaza kuki wowe wacecetse wakavuga buri wese agira amahitamo ye niyo mpamvu turi abantu turatandukanye mu myumvire mu mikorere no mu mitekereze rero ngiye nahisemo guceceka wahitamo kuvuga reka buri wese tumwubahire amahitamo ye yego mwatandukanye ryane nibo byibuze kera ufite umwana afite ameza angana awe ubafite ubo bagiye kuzuza ikintu kuko icyenda yabaye muri wowe ubwa mbere ni kurashira mwatandukanye afite ameza angana akankwima amakuru ariko ndibuka ko umunsi wa mbere ubitangaza hari n'amakuru yatangiye kuvuga ko mwatandukanye byarukuri reka nkwima amakuru ya gusa ntago twatandukanye umunsi yabitangaje hari hashize igihe dutandukanye kitari gito ya kandi simbyibuka ntago ari gito nta nubwo ari kintu yego we nakubwiye ngo reka nkwima amakuru so Grace iminsi ijana wihaye nirangira urasubira i Kigali cyangwa uraguma i Rubavu ndasubira mu kazi ndasubira mu kazi abafana bawe tubabwire tuti iki nagiye ndabakumbuye cyane nzaza twishimane mu mpera z'umwaka any new song vuba aha ngaha irahari recordinze cyangwa izirahari ya irahari usigaje kumera neza ugahita ukora video for wewe ukava mu babyeyi ugahita ukora video nk'agakumi nkava kukiriri oya ntabwo nzayikora nk'agakumi nzayikora nk'umubyeyi kuko ndi umubyeyi kandi I'm proud of it ako ngo uracyari inkumi by the way ntabwo ndi inkumi ndi umubyeyi ariko inkumi n'umubyeyi nkumi kayise n'umubyeyi n'umubyeyi ubungubu uracyari single ugiye kwita niki kintu cyahindutse kuri Young Grace wabyaye yarabyibushye yarabyibushye ameze neza nyine urabona ko atandukanye n'ubukobwa narishimye yishimiye ububyeyi niki kintu ukumbura kuri Young Grace utarabyaye murasena keretse nge twite nakumburaga mu nda hanjye ariko urabona ko haragarutse narasubiranye neza ndafunze veri ano kumana ugaruka n'ubundi kubera mu nda zaba bameze neza urashaka kongera kunanuka cyangwa uzaga umubyibushye oya sinshaka gukomeza kumera nka ya Young Grace taraba mama ariko nanone sinshaka kubyibuha cyane ndashaka kuguma gutya meze niyo mpamvu ndi kubisigasira ndi kurwana nabyo kugira ngo meze mere gutya ubone ko mfite umubiri nyine umuntu w'umumama nyine nicyo ukora nicyo ukora kugira ngo usigasire ndabifite mbo ntago ndatu ntago nakubwiye ngo natangiye gukora siporo kuko ntago umugongo urakomera ntago ndakomera neza gusa nyine ndya ibiryo by'intungamubiri ariko bitabyibushye bitabyibushya ngo ubyibuye byata okay so Grace reka tukureke bayda wo kureba njye urimo ndakureba bakumva aho ntibabyumva ariko njye ndimo ndakureba urananiwe guhagarara this time ndananiwe yeah so far wakoze cyane murakoze cyane namwe